We n'abandi bahakinnye. Ariko amaze iminsi abanzamo. Bivuze ngo ni ishusho y'umutoza. Ariko amakuru yandi naraye nguyeho, umuntu witwa Omedi na Kiwanuka ngo bashobora kuba bagiye kuganirizwa bagashimirwa. Muri APR? Ayo makuru naraye nyaguyeho ahantu rwose. Hari undi wampaye amakuru ngo Urumva? ngo muri Uganda barimo bararambagiza Alan. Allan Okello. Allan Okello. Bande se? APR se? APR. Yamukozeho ubushize biranga. Ubushize yaripimye. N'ubu ngo ntabwo Ubushize irarekura. yaripimye, ariko amafaranga bayiciye yasanze itajyamo. Ngo n'ubu ntirarekura. Kuri Alan. Usibye n'icyo, Ashaka kwizegera koko. usibye n'icyo Ntajya ngicyo, byihorera ibyo buriya Allan Okello ari loyal cyane. Allan Okello ari loyal cyane kuri Murindwa kuko Giteye cya Axel. Urumva? Allan Okello ari loyal cyane kuri Murindwa kuko murabizi ko yari uwa KCCA. Ajya gukina muri Paradou yo muri Algeria ntibikunde, akagaruka mu rugo, yakomanze kuri KCCA iramwangira, avangwa reka reka, ngo warashize, ngo ntabwo tukwemera. Abagande banamwita ngo ni Mason Mount, ngo kubera ngo yavuye ngo muri KCCA akajya muri Vipers badahuza. Uzi ko Murindwa yemeye kumugura miliyoni 45 z'amashiringi n'inzu n'imodoka, akamuha inzu n'imodoka. Ubushize na za Simba zaramushatse, aravuga ati igiciro ni 150,000 by'amadolari. Ubwo rero APR iramutse yayatanga, kuko abaye top scorer wa shampiyona inshuro ebyiri zikurikiranye, ibaye yayatanga nta kibazo Murindwa yamureka. Aba bahungu rwose ngo gusoza muri APR ibyo bishobora kuzagorana, aba bagande babiri. Ariko twagiye tubigarukaho, ni kwa ko navuga ati n'ubundi ibintu twamaze kubikora, ntabwo twajya kwiteza abantu, urumva? Ariko wabonaga ko aba bakinnyi rwose nta différence nini baje barusha abo bahasanze bakina kuri iyi myanya. Ubwo ni ugutegereza ukareba. Nabonye n'Abagande ariyo kipe ya mbere yageze muri Maroc, ariyo kipe ya mbere y'igihugu yageze muri Maroc. Barimo babatrolinga bavuga ngo amakipe yose aheruka kuza mu gikombe cya Afurika ageze Za ubwa mbere Ethiopia, za ngo niyo Guinea agenda Bissau, mbere, Guinea Bissau na ngo niyo Ethiopia. avamo mbere. Batwaye 17 barimo na Denis Omedi na Ronald Sekiganda bageze Casablanca. Niteze interview ya Tarebu avuga ati ndi kuzira abakinnyi banjye ntafite bagiye mu makipe y'ibihugu. Tarebu baramukubise i Musanze, aravuga ati ikibuga kimeze ukuntu urabona ntabwo bimeze Ntabwo neza. byoroshye. Arakubitwa kuri AS Kigali, atari abakinnyi banjye naburaga kandi ubona b'inkingi za mwamba. Buri gihe abavuga abakinnyi abura. N'ubu Sekiganda na Omedi agiye kubagenderaho mpaka asitara gato, atari abakinnyi ntafite. Atari abakinnyi banjye. Excuse ko ari nyinshi. Arabikunda cyane biriya bintu, sinzi. Kandi hari Hilal yatsinze ibura 10 bari mu ikipe y'igihugu. Noneho buriya Taleb ngo yaganiriye n'ubuyobozi, bariho bamubazaho ni impamvu atitwaye neza icyo gihe, ahita abihirikira ku bakinnyi, aho ati Badahari. abakinnyi banjye ibyo mbabwira gukina n'ibyo mbatoza si byo bakina muri match. Urabyibuka umuntu Kadahindura atubwira ko ariko abwira ubuyobozi. Ni ukuvuga ngo we afata nyine amakosa yakaba yaraye akayashyira ku bakinnyi, akavuga ati abakinnyi banyu urebye kubera ko atagize n'uruhare mu kubagura, aba benshi nta fundamentals z'umupira bafite zigomba gukoresha rwose. Ibyo yarabivuze. Aravuga ati rero mba ngomba guhera hasi ngira ibyo mbabwira. Iyo bageze muri match bwo rero ati buri wese akina ibye. Akavuga ati mu mwanya ndebe ko rwose wenda nagerageza guhuza uburyo bw'imikinire, ariko ubona ko Tarebo nyine nta identité ya pe. Ntabwo wavuga ngo Tarebo akina umukino nuko ataka se, nuko defanda se, ntize tactique akoresha se, ntazo, biragoye. Ubwo rero APR namenye ko hari abakinnyi umutoza Darko yari yifuje, aravuga ati hari Darko Novic. Darko Novic muri Al Merrikh. Ngo arashaka Aravuga ati, kugura umuntu witwa Ruboneka na Na Claude Claude. Niyomugabo. Yego. Abwira ubuyobozi bwa Al Merrikh, aravuga ati muzabarebe Ati, rwose babareba neza. uburyo isaha n'isaha twabinjizamo. Ariko ubuyobozi bwafashe umwanya wo kubareba nabwo, baravuga ati n'ubundi turahari, reka tubirebere. Barahari. Ariko ngo bagenda babivamo. Bagenda Gake babivamo. gake. Kubera ko ukuntu yabavuze Darko Novic, uburyo yabaranze, uburyo yabasize, Yari yakabiri. Yari yakabije. Nabo uburyo bababonye bitandukanye nuko yabavuze. Ariko abakinnyi Baravuga bati, "Reka muri ino twitonde." minsi muri APR biragoye kubonamo umukinnyi, kuko nayo ntabwo iri guperforminga neza ku rwego babonamo umukinnyi uri kwitwara neza, ku buryo ari ntabwo ari igihe cyiza cyo kurambagizamo pe. Ariko bari guterwa nyine n'abo batoza abo twavugaga, barakinishwa nta nabi. kigenda None se rwose. nka Ruboneka ni urugero, rimwe ngaho ku 10 uramubona ari inyuma ba rutahizamu, rimwe ngaho ari hagati, rimwe ngaho ari gukina ahengetse, ibintu utamenya ibyo ari byo. Nyine uburyo bakinishwa, uburyo bw'imikinishirize yabo bishobora no gutuma n'uwaje kubarambagiza nawe Cyane, cyane acanganyukirwa. rwose. Nawe mu mutwe yacanganyukirwa. Ibyo bintu erega byatumye Zidane atajya muri National, ngo umutoza aramubonye ari gukina muri defense avati n'imyugaro hatari, agarutse asanga bamujyanye hagati, aravuga ati Ah, se Nsabimana Eric. uyu Ati, muntu ndamuhamagara. uyu Ndamuhamagara he? umukinnyi.